Muri iyi minsi iyo wumvishe Teta Sandra n'umugabo we Weasel nta yindi nkuru wumva, uhita wumva ko hari icyabaye, ukumva ko uko byagenda kose umwe yakubise undi. Ese uyu muryango upfa iki? Teta Sandra na Weasel se bafitanye ayahe mateka? Ese bahuye bate? Aba bombi ari ugiye kugarukaho mu nkuru yacu y'urukundo y'uyu munsi. Bahaye ikaze. Teta Sandra w'imyaka 33 y'amavuko yabaye igisonga cya kabiri cya Miss SFB mu mwaka wa 2011. Uyu akaba yaramenyekanye cyane mu gutegura ibitaramo bitandukanye mu Rwanda, nyuma biza kuba akarusho ubwo yavugwaga mu rukundo umwe mu basore bari bagize itsinda rya Active uzwi nka Derek. Teta Sandra niwe mwana w'imfura mu muryango w'iwabo kuko avuka mu muryango w'abakobwa babiri n'abahungu batatu. Mu kiganiro uyu mukobwa yagiranye n'umunyamakuru Ruth Karibara Bwanika yavuze ko ku mwana w'imfura rimwe na rimwe biba bigoye ngo cyane ko uba ugomba kwigengesera ngo ubere urugero abavandimwe bawe. Well, it's a bit of a challenge because everything you do to the parents is regarded that biba bijya kugorana cyane ko buri kimwe ukora nk'umwana uba unagomba kwigengesera cyane ko uba ufite abavandimwe bagomba kukureberaho, bigaragaza wowe wa nyawe w'imbere ndetse unashaka kujya mu murongo ababyeyi bawe bashaka ndetse no guhuza ibyo byose n'ushaka kuba. Urundi ruhande Weasel Mandizo umwe mu bagize umuryango wa Mayanja, akaba umuhanzi w'icyamamare muri Uganda uzwi cyane kubera itsinda rya Good Life ryari rigizwe na nyakwigendera Radio ndetse na Weasel, ryamenyekanye kubera indirimbo zabo zakunzwe na benshi zirimo n'iyi. Ubwamamare bwa Weasel nibwo bwatumye amenyana n'umugore we. Teta Sandra akiri mu gihugu cy'u Rwanda yarazi Weasel nk'umuhanzi ukomeye, ariko ngo ntibari baziranye byihariye. Ubwo yatekerezaga kwagura ibikorwa bye byo gutegura ibitaramo, uyu mukobwa ntiyagiye kure, ahubwo yagiye kubikorera mu gihugu cya Uganda mu mwaka wa 2018. Muri Gicurasi muri uwo mwaka nibwo Teta yerekeje mu gihugu cya Uganda mu mujyi wa Kampala ndetse ategurira ibitaramo bitandukanye mu tubari dukomeye. Uyu mukobwa mu tubari yateguragamo ibitaramo harimo n'akabari kitwa Hideout, ni akabari gakunzwe guhuriramo n'abanyarwanda benshi ndetse n'abavandimwe ba Weasel, niko muri icyo gihe bari baharaye cyane. Teta Sandra avuga ko yamenyaniye na Weasel mu kabari, muri ako kabari ka Hideout ngo kari mu mujyi wa Kampala, aho uyu muhanzi yakundaga gusohokera we n'abavandimwe be. The brothers used to come because I had first had an encounter with the elder brother who Chameleon. Abavandimwe be bakundaga kuza aho nakuriraga cyane ko mbere nari narahuriye na mukuru we Chameleon mu Rwanda. Nari mfite igitaramo nari natumiyemo Baby Cool, ariko undi muntu utegura ibitaramo mu Rwanda yari yatumiye Chameleon. Ibi bitaramo rero byagombaga kuba umunsi umwe. Ubwo nari ngiye kureba Baby Cool nahuriye na Chameleon ku kibuga cy'indege tuvuganaho gato. Ubwo nageraga muri Uganda inshuti yanjye yampuje nawe aravuga ngo twahuye rimwe turaganira. Muri icyo gihe rero Weasel yakundaga kuza aho nakoreraga, nari mushya mu ruganda rwo gutegura ibitaramo mu gihugu cya Uganda. Buri cyamamare cyazaga nageragezaga kucyegera nkamuvugisha nkamwitaho mushimira. Twatangiye kuvugana na Weasel gutyo tuba inshuti. So we started talking with Weasel from there. That's how we became friends. Avuga ko kugira ngo yinjire ku isoko ry'imyidagaduro mu gihugu cya Uganda byaturutse ku nshuti ye y'umu DJ ariko ikomoka mu gihugu cy'u Rwanda, ngo yamutumiye mu bikorwa byo kumufasha mu gitaramo yari afite. Uyu mukobwa ngo aza kuhabona ku isoko maze ahaguma gutyo. Nyuma y'igihe kitarambiranye havugwa amakuru y'urukundo hagati y'umuhanzi Weasel wamenyekanye mu itsinda rya Good Life n'umukobwa w'umunyarwanda Sandra Teta, abo bombi bakomeje kugaragariza abakunzi babo ko urukundo ruri hagati yabo rumaze gufata indi ntera. Benshi mu bakunzi b'aba bombi batangiye kwemeza ko urukundo rwabo rumaze gushinga imizi ikomeye nyuma y'uko uyu mukobwa agaragaye yahuye n'umuryango wa Weasel, aba akarabo mu muryango wa Mayanja. Icyo gihe uyu mukobwa yagaragaye ari kumwe n'abagize umuryango umukunzi we avukamo, ubwo Dr. Joseph Chameleon yizihizaga isabukuru y'imyaka 40 y'amavuko.
Teta Sandra wahuye na Weasel ari umukobwa bamenyanye Weasel we asanzwe afite abana yabyaye ku bandi bagore. Gusa uyu mukobwa ibyo ntiyabyitayeho kubera urukundo yamukunze. Ibi byatumye kuva inkuru y'urukundo rwe na Weasel yatangira kuvugwa mu itangazamakuru hari abamushinje gutwara umugabo w'abandi. Gusa Teta yabyamaganiye kure avuga ko ibyo abantu bavuga atari byo kuko ngo nta mugore n'umwe ufitanye isezerano na Weasel. Ndabizi ko yabyaye abandi bana ariko namusanze ari umusore, nta mugore barashakana cyangwa ngo babe bafitanye isezerano runaka. Muri icyo gihe nyuma y'igihe gito bavugwa mu rukundo, Teta Sandra wari waragiye mu gihugu cya Uganda gushabika byaje kuvugwa ko atwite mu mwaka wa 2019. Havuzwe amagambo anyuranye yaturukaga mu binyamakuru byo mu gihugu cya Uganda ahamya ko uyu mukobwa yaba atwite inda ya Weasel, ariko icyo gihe yarabihakanye ndetse n'ababivugaga bategereza ko abyara baraheba. Muri Gicurasi mwaka wa 2020 nibwo Teta Sandra yibarutse imfura y'uyu mukobwa yabyaranye n'umuhanzi Weasel bise Mayanja, ndetse baza kumukurikiza undi muhungu bise Douglas Joseph Mayanja Jr. Teta avuga ko byagoye ababyeyi be bwa mbere bamenya ko atwite kubumvisha ukuntu yagiye mu gihugu cya Uganda ari inkumi akaba agiye kugaruka ari umubyeyi. It wasn't hard. The only part was my parents had to know. And you're not married. So that was my challenging part. Ntwite ntabwo nigeze ngurwa, ahubwo ikintu cyari kigoye ni ukubibwira ababyeyi banjye kandi ntarakoze ubukwe. Urumva wabuze mu gihugu nyuma y'imyaka mike ukabura twite, uba ugomba kwisobanura, uzi ukuntu ababyeyi baba bafata ibyamamare, uzi ibyo itangazamakuru rivuga yaba ibyiza cyangwa se bibi. Nagombaga kwicara nkasobanura Weasel uwo ari we, rimwe ugasobanura uwapfuye uwo ari we muri Good Life yahozemo na Radio witabye Imana, ugasobanura uko watwise. Iyo nabitekerezaga nagiraga umutwe unjya cyane. Nagerageje guceceka kuko itari yakagaragaye, ariko ifite amezi 6 mpitamo guhamagara mama ndamubwira kuko ari we ugombaga kunyumva. Ikindi ntabwo yambajije byinshi kuko byaravugwaga mu itangazamakuru. Teta Sandra akomeza avuga ko nyina ngo amaze kumenya yamusabye kubibwira se umubyara, ariko undi arabyanga. I thought she's going to be my spokesperson. So I'm like, you know what, I'm not going to tell him. Like, I really kept quiet. Nabimubwiye nzi ko agiye kumvuganira. Naravuze nti ntabwo papa nabimubwira, mu gihe ubizi birahagije. Sandra Teta avuga ko yabyaye mu bihe bikomeye bya COVID-19 mwaka wa 2020, bigatuma umubyeyi we atamuba hafi kugeza mwaka wa 2022, aba ari bwo abona abuzukuru barabaye babiri. Nyuma yo kwibaruka abana babiri nibwo mu gihugu cya Uganda hatangiye kuvugwa amakuru ko Weasel yabakubita umugore we. Biba akarusho ubwo muri iki gihugu cya Uganda hasakaye inkuru yavugaga ko Weasel yakubise bunyamaswa Teta Sandra. Icyakora we arabihisha, agahamya ko ari abajura bamuteze ngo bakamuhondagura. Amakuru y'uko Weasel yakubise Teta Sandra yasakajwe n'ikinyamakuru Exclusive Biz cyasohoye ifoto y'uyu mukobwa ugaragara nk'uwakubiswe bikomeye, ndetse n'andi mafoto y'uyu muhanzi ari kumwe n'abana babyaranye na Teta Sandra ku muryango w'akabari kitwa Nomads gaherereye mu gihugu cya Uganda i Kampala. Icyo gihe ibinyamakuru ndetse n'abakurikirana imyidagaduro muri Uganda bahamije ko ari Weasel wakubise Teta Sandra, nubwo uyu mugore yahise abihakana. Umugore wa Joseph Chameleone, Daniela Atim, mu gihe Sandra Teta yari kuvugwa mu itangazamakuru, nawe yashyize hanze andi mafoto yagaragazaga iyicarubozo Weasel adasiba gukorera uyu mugore we Teta Sandra. Uyu mugore wa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntiyahwemye kugaragaza ko yababajwe bikomeye n'iyicarubozo Weasel akorera umugore we, maze uyu mugore wa Joseph Chameleone afata umwanzuro wo kumukorera ubuvugizi. Mu kumukorera ubuvugizi, Daniela yaje kugaragaza andi mafoto yafashwe mu Kuboza mu mwaka wa 2021 yerekana uko Teta Sandra yari yakorewe iyicarubozo na Weasel. Umugore wa Chameleone yasabiye Teta Sandra ubufasha ubwo ari bwo bwose bwamukura mu gatebo arimo. Yagize ati, aya ni amafoto ya Sandra mu Kuboza,
akeneye ubufasha bwose bushoboka, akeneye ijwi ryacu kugira ngo yigarurire icyizere. Mureke tumujye inyuma tumufashe muri uru rugendo. Bagore mwese, nta gihe cyo gufasha mugenzi wanyu kitari iki. Bamwe bakunze kuvuga ko muvugira abagore, igihe ni iki. Ibi akaba ari n'ibintu byababaje Teta Sandra ngo kuba byaratangajwe n'umwe mu bagize umuryango wa Mayanja. Icyo gihe benshi baje gutungurwa nuko nyuma y'uko ayo mafoto agiye hanze, Teta Sandra we yaje guhakana ko yakubiswe n'umugabo we, avuga ko yakubiswe n'amabandi yamuteze. Ntacyo byatanze kuko benshi batekereje ko ngo yabyanditse bitewe n'uko Weasel yaramushyize ku nkeke. Hakomeje kwibazwa uri mu kuri hagati ya Teta Sandra uvuga ko yakubiswe n'amabandi, mu gihe hari uruhande rw'abamuzi neza bahamya ko yakubiswe n'umugabo we Weasel, akaba ari kumuhishira kubera impamvu zitandukanye. Teta Sandra akimara kubona amakuru y'uko yaba yakubiswe n'umugabo we, yahise abinyomoza ku butumwa yanyujije kuri Instagram ye, ahamya ko ngo ari amabandi yamukubise. Nkomeje kubona amafoto ari gukwirakwizwa mu bitangazamakuru, ariko kuwa gatanu mvuye ku kazi natangiriwe n'abajura barankubita, banyibaga agakapu kanjye, telefone ndetse na $1,300,000 y'amashiringi ya Uganda. Maze icyumweru nivuza ndi koroherwa. Nubwo uyu mugore yahakanye ibyo gukubitwa n'umugabo we, benshi mu bazi uyu muryango bateye utwatsi ibyavuzwe na Teta, bahamya ko ari kenshi Weasel amukubita ariko akagerageza kumuhishira. Icyo gihe benshi mu batuye mu gihugu cya Uganda basabye ko aho bigeze inzego z'umutekano zikwiye kwinjira mu kibazo cya Teta Sandra na Weasel, ndetse byaba ngombwa na ambasade y'u Rwanda ikabijyamo, kuko uyu mugore ngo wagiye mu gihugu cya Uganda yigenza, hari igihe atazahava ahumeka uw'abazima. Benshi bahamya ko Teta Sandra yabakunda bikomeye Weasel ku buryo ngo ibyo kumukubita atabyitaho. Ku rundi ruhande ariko hari n'abagaragaza ko uyu mubyeyi yaba yirinda kuba umuryango wo kwa Mayanja wamugirira nabi mu gihe yagaragaza ukuri kwe. Muri icyo gihe ubwo bashyamiranaga, abantu basohokera mu kabari kitwa Nomads Bar and Grill batunguwe no kubona Weasel azindukanye abana yabyaranye na Teta Sandra, abatereka imbere y'umuryango w'aka kabari. Uyu muhanzi ngo yahahingutse avuga ngo nyiri aka kabari yamutwariye umugore ariwe Teta, bityo ngo agomba no kuza gutwara abana akajya kubarira. Aha niho hakomotse amafoto benshi babonye Weasel ari kumwe n'abana be imbere y'aka kabari, nyamara atemerewe kwinjiramo kuko ngo muri icyo gihe umuvandimwe Joseph Chameleone yaharwaniye bitera akavuyo. Ibi ngo byatumye nyirako afata icyemezo ko nta muntu ukomoka mu muryango wo kwa Mayanja uzongera kuhinjira. Uku kuhacibwa ariko ngo umugore we agakomeza kuhasohokera, byatumye Weasel akeka ko nyiri aka kabari yaba asigaye atereta Teta Sandra, maze biteza imvururu mu rugo rwabo. Icyo gihe Weasel yaje kumenya ko Teta Sandra yasohokeye muri aka kabari, maze afata abana abajyana ku muryango wako, akajya avuga ko niba nyirako yaratwaye umugore we akwiye no gutwara abana akajya kubarira. Muri izo mvururu zose inzego zinyuranye zarahagurutse zihanira ko Teta Sandra yavanwa mu biganza by'uyu muhanzi hamwe n'ababyeyi be, maze aza gutaha asubira mu rugo iwabo mu gihugu cy'u Rwanda n'abana be, ndetse ahamara igihe yongera no kugaragara mu myidagaduro yaha mu gihugu cy'u Rwanda, aho yatumiraga abantu mu tubari dutandukanye akora akazi ko guhostinga. Hadaciye kabiri umuhanzi Weasel wo mu gihugu cya Uganda yatangiye gutangaza ko yiteguye guhinduka mu mico mu myitwarire kugira ngo ashimishe umugore we Sandra Teta n'abo mu muryango we, ndetse ko yiteguye kuza kumusaba akanamukwa nka mama w'abana be. Uyu mugabo icyo gihe yafashe umwanzuro wo kwiyogoshesha imisatsi miremire yari asanganywe, aho yavuze ko yabikoze mu rwego rwo gushaka gushimisha umugore we n'abo mu muryango we, cyane ko icyo gihe yavugaga ko ari mu myiteguro y'ubukwe bwabo. Icyo gihe Weasel yaciye amarenga ko ubukwe bwe na Teta Sandra buri vuba cyane, akazahera ku muhango wo gusaba no gukwa. Ubwo bukwe ni ubukwe benshi bategereje baraheba, nyuma biza kumenyekana ko biyunze. Weasel akamusaba imbabazi, ndetse Teta Sandra asubira mu gihugu cya Uganda ajya kubana n'umugabo we. Aba bombi banze kugira icyo batangaza, ndetse bakomeza kwerekana ko bari mu rukundo, aho Weasel yaje guha impano y'imodoka umugore we Teta,
maze benshi bibwira ko iby'amakimbirane yabo byaba byararangiye. Muri icyo gihe kandi bahisemo gukorana indirimbo nshya, aho mu mashusho y'indirimbo ya Weasel Manizo berekanye urukundo ndetse bahamya ko bakiri mu rukundo. Mu ndirimbo Selector ya Weasel yakoreshejemo umufasha we Teta Sandra wongera kwereka isi ko urukundo rukomeje kuryoha hagati yabo. Umunyarwanda niwe wavuze ngo wirukankana imbwa cyane ukayimara ubwoba. Byatangiye bigaragara ko uyu mugore ari we uhohoterwa, maze muri uyu mwaka bongeye gushyamirana ariko Teta Sandra atangira kwirwanaho. Mu ntangiriro z'uyu mwaka habayeho gushyamirana ndetse Teta ahitamo kugonga Weasel amaguru, aho amakuru yemejwe na polisi ya Kabaragara avuga ko uwo munsi waranzwe n'amakimbirane akomeye hagati y'aba bombi. Mu buhamya bw'ababonye ibyabaye ngo Weasel yagerageje gukomeza kuganira na Sandra nyuma yo guterana amagambo, ariko ahagarara imbere y'imodoka ye. Sandra wari amaze kugira umujinya mwinshi yacanye imodoka ye maze agonga Weasel amukubita hasi. Ibyakurikiyeho byabaye ishyano, aho amaguru ya Weasel yavunitse agwa hasi ataka uburibwe bukabije. Abari aho ngo bahise bamufasha bamushyira mu modoka bamujyana kwa muganga. Icyo gihe polisi ya Kabaragara yahise ifata Teta Sandra imujyana kuri sitasiyo, aho yahamijwe gukoresha imodoka mu buryo bushobora guteza ibyago ku buzima bw'umuntu. Amakuru yavugaga ko icyatumye Teta Sandra agonga umugabo we ngo ari umujinya atewe no kuba yari amwirukanye mu nzu, ariko ntamuhe itiki imujyana aho yagombaga kwerekeza. Sandra Teta yaje gufungurwa ku mabwiriza yaturutse ku busabe bw'umugabo we. Uyu muhanzi ngo yasabye imbabazi ku byabaye, avuga ko ari ikibazo cyabaye hagati y'abashakanye kidakwiye gusakara cyane mu itangazamakuru. Bamwe mu bafana ba Weasel babifashe nk'ikimenyetso cy'urukundo rurenze, abandi babifata nk'ihungabana rikomeye mu myumvire y'uko uburenganzira bw'umuntu bugomba kurindwa, cyane cyane mu gihe harimo ukomeretsa ku bushake. Kuva icyo gihe benshi batangiye kugaragaza impungenge ku buzima bwabo ndetse n'icyerekezo cy'umubano wa Weasel na Sandra batangira kugishidikanyaho. Hari abavugaga ko urukundo rwabo rugomba gushyirwaho akadomo mu rwego rwo kurinda ubuzima bwabo, mu gihe abandi bemeza ko ibibazo by'abashakanye ngo bikwiye gukemurirwa mu rugo. Teta Sandra nyuma yo gufungurwa na polisi ya Uganda yahise ajya gusura umugabo we mu bitaro, aho yari arwariye imvune yagize nyuma yo kumugonga ku bushake. Uyu mugore yakomeje kuba hafi umugabo we aramurwaza ndetse aza kuva mu bitaro bakomeza kubana. Mu minsi ishize Teta yongeye kuvugisha benshi nyuma yo gutangaza ko kuba umugore w'umuhanzi w'umunya-Uganda Douglas Mayanja uzwi nka Weasel Manizo atari ibintu byoroshye nk'uko bamwe babitekereza. Mu kiganiro yagiranye na Big Eye, Sandra yavuze ko umubano wabo uhangayikishije ahanini bitewe n'uko ngo bakomoka mu miryango n'ahantu hatandukanye. Marriage is not a bed of roses, no, because mwera abantu babiri bo mwinengereje mwakuzi wazi different, but you decide to kuba umugore wa Weasel si ibintu byoroshye. Si uburiri bw'amashuka y'amaroza, twaturutse mu buzima butandukanye, niyo mpamvu rero hari byinshi bitugora. Nyuma yo gutangaza aya magambo, kuri ubu Teta Sandra na Weasel bongeye gukozanyaho. Ikinyamakuru Galaxy cyo mu gihugu cya Uganda mu ntangiriro z'iki cyumweru cyasohoye amashusho yumvikanisha Weasel ataka cyane, ahamya ko umugore we Sandra Teta amufashe nabi ndetse anasaba ko yatabarwa bakamumukiza. Mu majwi yumvikanamo umuborogo mwinshi, Weasel yumvikana ataka asaba ko yatabarwa bakamukiza Teta Sandra ukomeje kumuhohotera, anamushinja ko ngo atigeze amuvuza n'umunsi n'umwe ukuguru yamuvunnye ubwo yamugongaga. Amashusho Teta Sandra nawe agaragara afite umujinya ndetse afite n'amacupa, ubona ko hari uwo yashakaga gutera icupa maze umwe mu basore agahita amufata ashaka kubakiza. Muri aya mashusho yumvikana abaza abari bari kubakiza icyo yatwaye Weasel. Ijwi rivugira hejuru yasubiyemo inshuro nyinshi ati
namutwaye iki Weasel yakomeje gusaba ko Teta Sandra yakirukanwa mu gihugu cya Uganda. Amakuru avuga ko ibi ngo byabaye nyuma yaho bongeye gushyamirana, Weasel akamena imodoka ye ibirahure. Iyi modoka akaba ari impano yari aherutse guha umugore we. Ibi bibaye mu gihe aba bombi bari bamaze igihe batangaza ko uko byagenda kose batazigera batandukana. Aya makimbirane ya Teta Sandra n'umugabo we akomeje kuvugisha benshi, aho hari n'abibaza niba uyu mukobwa yaba agira ababyeyi, bakibaza impamvu adafata umwanzuro wo gutaha ngo ajye iwabo aho gukomeza gushyamirana n'umugabo we. Abandi bati aba aribo bavuzwe koko ko bazatandukanywa n'urupfu. Gusa nubwo bakomeje kubana mu bihe bikomeye, Teta Sandra na Weasel bamaze imyaka irenga 5 babana nk'umugore n'umugabo kandi bafitanye abana 2.